Muragenda mumera nk'abantu babuze amagara, ariko umva ikintu gikomeye nzakora, nzongera mbagarurire amagara. Amen. Kandi noneho ntabwo ari ibyo gusa, kandi nzagukiza inguma zawe, niko Uwiteka avuga, kuko bari bakwise igicibwa, bati hano i Siyoni hatagira uhitaho. Imana rero irareba iravuga ngo i Siyoni bavuze ko nta muntu n'umwe uhitaho, ariko ijambo ntangaje ni iri ngiri, njyewe ndabyivugiye, nzakugarurira amagara, nimara kukugarurira amagara ngukize inguma zawe. Amen. Ndashimira Imana yuko ijya yomora inguma, ititaye ngo umuntu ni umubyeyi, ititaye ngo ni umupapa, ititaye ngo ni umwana mutoya, ititaye ngo ni urubyiruko. Imana yo uyegereye nayo yomora inguma. Mu yandi magambo yongere itugarurire amagara mu izina rya Yesu. Hanyuma rero aba Bisirayeli nabo